Bonsoir. Mes deux petites questions sont adressées au ministre de la Communication et Médias. Uyatangiye basuhuza avuga ati ibibazo bibiri byanyagiye kwibaza Minisitiri w'itumanaho ndetse n'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa leta ya Kongo. Ibi ni byaraye bibaye mu gicuku kuri televiziyo y'igihugu cya Kongo, mu gihugu cya Kongo. Hano hari kuri televiziyo masaha kuze y'ijoro. Uyu ni umuvugizi wa leta ya Kongo yarari kubazwa ibibazo byinshi. Ni nyuma yuko ku munsi w'ejo guhera ku manywa muri Kongo igikuba cyari cyacitse. Guhera kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga kugeza kuri Perezida w'igihugu n'abandi bayobozi bose n'ibitangazamakuru bya Kongo, ejo hiriwe imidugararo cyangwa se biriwe bameze nk'abari kwigaragambya ibyo bandikaga, ibyo bavugaga ku mbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bya Kongo, bitewe n'amagambo yari yatangajwe n'abayobozi bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nyuma y'umuyobozi nari nababwije mu kiganiro twari twarebye uriya Jackson, Congressman Jackson wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibyo yaravuze muri Amerika avuga ko agaragaza ishusho ya Kongo, agaragaza ibibera muri Kongo, bira byose yari yavuze ku munsi w'ejo twabonye, anagaragariza Amerika ko Kongo atari ahantu heza bakwiye kujya cyangwa se ari ahantu bakwiye kujya, kuko ngo guverinoma iriho muri Kongo ntago ishoboye kugira ikintu na kimwe ishyira ku murongo muri Kongo, ndetse nta na kontrol ifite ubwayo y'ibiri kubera muri Kongo. Nibyo yagaragazaga uwo muyobozi, anagaragaza ko Kongo ari igihugu cyuzuye ruswa, ari igihugu abashoramari batagiramo ubutabera bwabasha kubarengera mu gihe bagira n'ikibazo cyangwa se niyo bababonye ahubwo bashaka kubibaho. Yatangaga urugero ngo rwa company ngo usanga ihagaze agaciro ka miliyari 18 ariko ugasanga bayizaniye ngo umusoro wa miliyari 80, ngo nabwo baradiringa bawugeza kuri miliyari 1. Mbega ukumva ni ibintu by'amanyanga yari kugenda atanga igero byibera muri Kongo. Nabwo yaje gukomoza no ku kibazo, avuga ku bintu Perezida w'u Rwanda amaze igihe avuga inkomoko y'ibibazo byose biri mu burasirazuba bwa Kongo, nabyo abivugaho neza noneho bihabanye n'ibyo Kongo ivuga, ahubwo noneho avuga ibimeze nk'ibyo u Rwanda buri gihe ruhora ruvuga ati bira byose hanini biterwa n'imipaka yakaswe kuriya, ndetse n'abariyo b'Abanyarwanda bisanzwe cyangwa se bafite inkomoko mu Rwanda ariko b'Abanyekongo. Ibyo byose twarabyumvishe ku munsi w'ejo. Ibyo bintu rero byababaje by'umwihariko abayobozi ba Kongo. Kubaza abayobozi ba Kongo nibyo hano rero umuvugizi wa guverinoma ya Kongo n'injoro kuri televiziyo y'igihugu yaraye ijoro ryose bamubaza ibibazo, ndetse yaraye anashyira kuri Twitter. Nureba mu masaha kuze yarakiri gushyira kuri Twitter. Hano bari kumubaza rero ikibazo, niho tutangiriye. C'est en rapport avec le secrétaire d'État américain, Ronnie Jackson, qui participait à une audition. Le congressman américain. Le congressman américain, c'est le secrétaire américain. Donc, qui participait à une audition intitulée, j'ai lu l'intitulé de cette audition, Métaux, minéraux et exploitation minière, comment les PCC alimentent les conflits et l'exploitation en Afrique. Vous êtes ministre de la Communication et Médias, mais également porte-parole du gouvernement. Quels commentaires pouvez-vous faire, parce que je suis sûr... Uyu wabazaga ikibazo yabashije uyu ministiri umuvugizi wa leta ya Kongo, ndetse akaba ari nawe uhagarariye itumanaho n'itangazamakuru. Yamubashije ati muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika haherutse kuba inama ejo bundi. Hari habaye inama yari yiswe ibyerekeranye n'amabuye y'agaciro, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'uburyo ki byabyazwamo umusaruro. Ni ya nama mwabonye muri Amerika, buriya niko yari yiswe. Ni inama yari igiye kurebera hamwe y'abayobozi b'igihugu, abayobozi bakomeye ya Kongere, kurebera hamwe ibijyanye ngo n'amabuye y'agaciro muri rusange, uburyo yabyazwamo umusaruro, uburyo cy'Amerika yabyungukiramo, banarebera hamwe no zira ntambara ziri muri Kongo, buryo nimba hari buryo kikuka ayo mabuye yagirira akamaro Leta Zunze Ubumwe za Amerika na zira ntambara ziri muri Kongo. Bira byose nibyo bari bicaye bari kurebera hamwe, byavugiwemo bya bindi twumvishije. Uyu mugabo yavugaga ngo ukurikije ibyavuzwe na Congressman Ronnie Jackson wari waje muri Kongo agasubira muri Amerika ajyanye amakuru nk'ari yamwiboneye ibyo yavuze, wowe nk'umuvugizi wa leta ya Kongo urabivugaho iki? Cyari cyo kibazo cya mbere. Vous avez suivi religieusement, c'est en rapport avec l'atelier du concert des solidarités Congo prévu le 7 avril 2025 à Paris, qui est menacé, vous le savez, par les réseaux rwandais. Ndetse ikibazo cya kabiri umunyamakuru yahise akurikizo amubaza, yamubaje ati ikindi kibazo cya kabiri ngira ngo nacyo uze kwita ubisubiriza rimwe, ni ikibazo cyerekeranye na konseri iri gutegurwa mu Bufaransa yitwa Solidarité Congo,
n'iriya konseri nayo nayibabwiyeho ku munsi w'ejo abo twari kumwe ababashe kubireba. Ati iriya konseri iri gutegurwa muri Kongo izaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka, ariko ikaba iri kubangamirwa na network y'abanyarwanda iri mu Bufaransa cyangwa se n'ahandi hose iri ku isi. Byo murabivugaho iki nyine nka leta ya Kongo? Iriya konseri yo murayivugaho iki? Kugira ngo ni konseri nababwiye iri gutegurwa muri leta mu gihugu cy'Ubufaransa, ni konseri izaba ku munsi wahariwe ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane. Ni umunsi mpuzamahanga nyine isi yose yifatanya n'u Rwanda cyangwa se n'u Rwanda rwibuka jenoside yakorewe abatutsi 94. Ariko nyine nabibabwiye ko abahanzi bakomeye by'umwihariko umuhanzi ufite inkomoko muri Kongo n'abandi bagenzi be witwa Gims cyangwa se James umwaka Maître James, uyu yateguye konseri mu rwego rwo kugira ngo apfobye jenoside nyine yakorewe abatutsi 94. Niyo mpamvu bateguye konseri bayita Solidarité Congo, bavuga ko amafaranga azava muri iyo konseri kugira ngo bayihumure uburemere ngari amafaranga azajya gufasha abana batonya ngo bahura n'ingaruka bari muri Kongo, ngo ayo mafaranga bayanyujije muri UNICEF. Ariko UNICEF ku munsi w'ejo twarabibonye ko no yari yamaze kwihakana abateguye icyo gitaramo, ivuga ngo mwitwitwaza mu kugira ngo mutegure konseri ipfobya jenoside kugira ngo mugaragaze ko ari amafaranga mushaka kuduha, amafaranga yanyu nayo tuzafata. Twarabibonye ko nanone meya w'umujyi wa Paris nawe yabivuyemo akavuga ngo iyi konseri nanjye ndayamaganye ntabwo ikwiye kuba, akanasaba prefe wa polisi ya Paris ko iyo konseri bayihagarika, nubwo prefe wa polisi ataratangaza nimba ko iyo konseri yahagaritswe, ariko byonyine aho bigeze urumva ko iri kwamaganwa kandi n'abantu bakomeye. Gusa nanone uyu muhanzi n'abandi bose yatumye muri iki gitaramo ni abantu bafite influence nini, n'abahanzi bakomeye cyane bavuga ari kijyana kandi baribwa n'abantu benshi cyane. Kuba rero bategura konseri nk'iyo ngiyo ni ikintu cyagombaga kwamaganwa. Iki kibazo rero nacyo bakibajije umuyobozi cyangwa se umuvugizi wa leta ya Kongo, ati ibyo nabyo ugira icyo bitubwiraho bisubirize rimwe n'ibya Amerika. Mbega ibyo bintu ko ari bibiri. Organise même en dehors de leur pays pour contrecarrer tout ce que les Congolais font. Muri ubu buzima turimo bwo mu kinyejana cya 21, aho kubaho neza ari inzozi n'intego bya buri wese, aho bose batuye mu nzu zisa zimwe zubatse kimwe nkaho zubatswe n'umuntu umwe, ukeneye kubaho mu mwihariko. Ukeneye inzu yubakanye itandukaniro mu bwiza no mu gukomera. Mu yandi magambo, ukeneye Mess Limited. Turi kompanyi impuguke mu gushushanya cyangwa se gukora imbata z'inzu, kuzubaka, gutunganya imbere mu nzu zo guturamo n'izo gukoreramo, finissage n'ibindi byose bigendana n'ubwubatsi. Byose tubikora vuba kandi mu bwiza bwinshi cyane. Twubaka inzu nziza haba mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose mu gihugu. Kubera ko intego yacu ari ubunyangamugayo, hari abantu benshi twubakira badahari, baba batuye mu mahanga cyangwa se kure mu turere. Akazi ka Mess Limited ni ukubaka inzu yishimirwa n'uyituyemo, kandi ubwo bwiza no gukomera kwayo ikazabigumana kugera mu gisekuru gikurikiyeho. Wowe utubwira igitekerezo cy'inzu wifuza, tukagufasha kuyishushanya no kuyubaka. Igitekerezo cyawe tugiye isuri kunogeye. Mess Limited ikorera mu mujyi wa Kigali ku Muhima mu nyubako ya Akagera Business Group, ni munsi ya Banque Populaire iruhande rwa Vision Fund. Dukorera muri floor ya 2. Duhamagare kuri 07 27 73 0860 cyangwa usura urubuga rwacu rwa internet wa@mess.rawa. Wowe uratubwira inzu urota, ubundi tuyubake. Niba hari ushaka kwereka ibitangaza byakozwe n'abantu hano ku isi, mwereka umwambaro wambaye wakozwe n'abantu bo muri Bangladesh, uyu munsi ukaba wambaye uri hano mu Rwanda. Ikanya mu nyanja z'isi haba hari ibihumbi by'ubwato bwikoreye toni zirenga miliyari 10 z'ibicuruzwa biva hariho hose ku isi bijye hirya no hino ku isi. Uku niko Global Shippers igeze ibicuruzwa ku bayigirira icyizere, bakayituma mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhindi, Turukiye, Ubuyapani, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bafasha abantu kandi kugura ibicuruzwa bitandukanye kuri internet ku mbuga nka Amazon, Alibaba, eBay n'izindi. Iyo batumye ushobora kubaha avance ya 50% andi ukazayishyura nyuma. Niba wateganyaga kujya mu mahanga kurangura, ibyiza nuko wareka kwivuna ugahamagara Global Shippers kuri 07 84 65
1740 ukabatuma cyangwa se ugasura urubuga rwabo rwa interinete #globalshippers.rwanda.com. Iby'uko isi yabaye umudugudu uzabyerekwa na Global Shippers. Pour aboutir à des objectifs bien précis. Qu'est-ce que vous, à votre niveau, vous... ndetse uyu munyamakuru wabazaga ngira ngo urabyumva baza ngo ati turagira ngo mugire icyo mubivugaho kuko urumva ko abanyarwanda cyangwa se u Rwanda bari gukoresha n'abari hanze y'u Rwanda bagakora uko bashoboye kugira ngo babangamire intego zose z'abanyekongo. Uyu nguyu ni uwabazaga ikibazo abaza minisitiri ati urabivuga iki? Je vais commencer par la deuxième question. Vous avez vu, lorsqu'on a commencé cet exercice de redevabilité, on a parlé de Congolais Téléma. Et ici, moi, je voudrais plutôt saluer et féliciter nos artistes. Uyu minisitiri n'ubundi w'itumanaho ndetse akana minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muyaya yahise atangira avuga ngo ndahera ku kibazo cya kabiri nsubiza. Ubwo ikibazo cya kabiri agiye guheraho ni iki ngiki nyine bari bamubajije cya konseri igiye kuba muri Paris mu Bufaransa izaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane ya konseri bashyiriyeho kugira ngo bapfobye jenoside nyine yakorewe abatutsi 94. Hano yahise avuga ati icyo kibazo cya kabiri nicyo ndi buhereho nsubiza, kiriya cya Amerika ndakigarukaho nyuma. Uyu mugabo icyo yavugaga hano rero yakomeje avuga ngo mbere na mbere reka mbanze mfata umwanya kuva twatangira ibiturimo byo gukomeza kugaragaza akabaro kacu cyangwa se gukomeza kugaragaza ko duhohoterwa n'ibibazo dukorerwa. Ati mbere na mbere reka mbanze nshimire abahanzi bacu ukuntu bifatanije natwe. Buriya abahanzi ni abantu bagira influence nini cyane turabizi. Yese atangira kuvuga ati mbere na mbere reka mbanze nshimire abahanzi bacu b'abanyekongo. Uyu muyobozi yakomeje asubiza avuga ngo mwarabibonye ko abahanzi bacu bagira umunsi wa buri wa gatanu muri Kongo guhera izi ntambara zatangira, ngo buri wa gatanu bagira umunsi kuva zino ntambara zakara kuri televiziyo y'igihugu, aho abahanzi baza bakaririmba bagakina imikino bakaririmba indirimbo zijyanye n'ibibi u Rwanda ruri kubakorera, bakifatanya n'abanyekongo bamagana n'u Rwanda n'ibikorwa ngo biri gukorwa n'u Rwanda. Ibyo bintu biraba kuri televiziyo y'igihugu ya Kongo buri wa gatanu. Niyo mpamvu yatangiye avuga ngo ndashimira abahanzi kubera ko barakomeza no kwifatanya natwe muri ubwo buryo, abahimba indirimbo zamagana u Rwanda zivuga ibi u Rwanda ruri gukorera ngo abanyekongo, zifatanya n'abanyekongo muri ibibazo barimo, ngo abahanzi turabashimira mbere na mbere. Nibwo rero yakomeje avuga no magambo. L'organisation de ces grands événements. Après mes échanges avec, que ce soit avec Charles Tabou et Elvis Adidiema, qui sont derrière l'organisation de ces grands événements, il y a eu des concertations. Des concertations d'abord avec les artistes qui ne sont pas spécialement des artistes congolais, parce qu'on parle de noms comme Angélique Kidjo, qui veulent s'associer à cette initiative de solidarité et qui n'est pas du tout à politiser, des artistes qui veulent se mobiliser pour venir en soutien à un peuple meurtri. Yakomeje avuga ati by'umwihariko ngiyewe nanavuganye n'abateguye iki gitaramo. Mbere gusubiza ikibazo ariko yatangiye avuga ati naganiriye n'abantu bateguye kino gitaramo kizaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane igihe mu Rwanda bari kwibuka icyo gitaramo kizabera i Paris muri arena nini yaho. Ati naganiriye n'abateguye iki gitaramo banambwira ko iki gitaramo impamvu bagiteguye ahanini ari abahanzi bo bafashe icyemezo bakavuga ngo twebwe turashaka gukora igitaramo kugira ngo amafaranga azava muri iki gitaramo, ni bano bakora ibitaramo hakava amafaranga menshi cyane, amafaranga azava muri iki gitaramo ndetse ubwo nabitanga akaba amafaranga dushaka kugira ngo dufashishe abantu bahuye n'ibibazo muri Kongo muri ibihe by'intambara, by'umwihariko nta nubwo ari abahanzi b'abanyekongo gusa kuko ngo hari n'abandi bahanzi yahise atangaho ingero batari abanyekongo bifuje kuza gutanga umusanzu wabo kugira ngo bazaririmbe muri icyo gitaramo. Nibyo yakomeje asobanura. Vous voyez déjà que l'initiative, le fondement de l'initiative est louable. Mais ce qui politise justement cette idée qui ressort justement de l'initiative des artistes congolais, c'est l'attitude du Rwanda. Uyu mugabo yakomeje asobanura ati ngira ngo urabyumva abo bahanzi bacu bajya kwitegurira iki gitaramo cyabo, bari bagiye kwitegurira igitaramo cyo kugira ngo bafashe abantu
bahuye n'ibibazo muri Kongo, mbega n'icemezo cyiza bari bafashe cy'umutima mwiza bari bafashe. Atariko iki gitaramo byaje gihinduka nk'aho ari ikintu kibaye politike. Ibyo byose bikozwe na leta y'u Rwanda, niyo yahise ishaka kugira ngo ifate igitaramo abana bari biteguriye cyo kugira ngo bafashe abantu. Leta y'u Rwanda yo cyangwa se igihugu cy'u Rwanda kitagishaka gufata icyo gitaramo bakiganisha mu buryo bwa politike, nk'aho ari ihangana rya politike cyangwa se ari igitaramo kigamije gupfobya jenoside yakorewe abatutsi 94. Qui veut transformer un événement de solidarité en un événement politique. Nous ne sommes pas des négationnistes parce que la peine qu'a connue les Rwandais à travers les génocides des Tutsis et des Hutus modérés est une peine que nous avons partagée. Uyu mugabo yakomeje asobanura ngo ikikwereka ko ngo ibi bintu u Rwanda rwafashe igitaramo cyari cyo kwifatanya n'abanyekongo bakagihindura ikijyanye na politiki, ariyo mpamvu bahagurutse bari kucyamagana. Iki gitaramo cyasakurishije amahanga, cyasakurishije abantu. Ati u Rwanda rwafashe iki gitaramo rugihindura politiki, atariko mu by'ukuri twebwe abanyekongo ntago turi abantu bahakana jenoside yakorewe abatutsi, nta nubwo tuyirwanya. Ati kuko nureba neza iyo jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se iyo jenoside yakorewe abatutsi 94 ikaba mu Rwanda, ni yatugizeho ingaruka natwe abanyekongo nyinshi cyane, ku buryo ubu agahinda n'ububabare bw'iyo jenoside yabaye natwe katugezeho. Nibyo yakomeje avuga. La République démocratique du Congo. Ndetse yakomeje avuga ati sinkeka ko hari igihugu na kimwe ku isi cyishyuye igiciro cy'iyo jenoside yabaye mu Rwanda. Niko yavugaga mu magambo ye, nk'igihugu cyacu cya Kongo. Ati kuva jenoside yaba mu Rwanda, ati twishyuye igiciro gikomeye cyane. Et puis ces génocides que nous sommes rentrés dans un cycle permanent de violence qui cette année pourra totaliser. Ati uko jenoside yakorewe abatutsi 94 kuva yaba mu Rwanda nibwo byaje kudukurikirana, bimaze kugera mu myaka igera kuri 31, kuko ibyo bibazo byose by'urugomo rudashira, iyicwa ry'abantu n'izi ntambara byose bihora biba mu gihe kirenga imyaka 31, kandi ibi byose byabaye nyuma y'iyo jenoside yakorewe abatutsi 94. Mbega agaragaza ko Kongo ngo badahakana iyo jenoside, kuko ngo nibo bantu ba mu bindi bihugu byahuye n'ingaruka z'iyo jenoside ngo harimo Kongo. 31 ans. Vous voyez donc que nous, on va pas aller dans une quelconque forme de comparaison, mais autant nous devons être. Uyu mugabo yakomeje asobanura avuga ngo ikikwereka ko icyo gitaramo kiri gutegurwa n'abahanzi mu Bufaransa atari cyo guhakana jenoside. Ati nuko natwe abanyekongo, ati wenda ntabwo turi mu mwanya mwiza wo kwita tujye dufata ibibazo ngo tubigereranye tuvuge ngo aba nibo bababaye cyane cyangwa aba nibo bababaye cyane. Ati kuko icyo gihe twaba turi kubabaza abagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi 94. Ati kandi bakeneye kwitabwaho cyangwa se akagira ababa hafi. Ati nkuko bakwiye gushyigikirwa. Atariko natwe abanyekongo ibibazo iyo jenoside yakorewe mu Rwanda cyangwa se yakorewe abatutsi 94 yabaye mu Rwanda, natwe yatugize izindi ngaruka nyinshi, nubwo tudashaka wenda kubigereranya ngo tugaragaze ngo ni bande nyine bahuye n'ibibazo byinshi, yaba twebwe cyangwa n'u Rwanda. Ndetse yakomeje avuga ati ibyo ni ibintu bitumvikana ukuntu u Rwanda rwahise rufata igitaramo cyo kugira ngo hafashwe abantu, bakahita bashaka kukigira icyo gitaramo bagashaka kukigira icya politike. Fixé, d'après ce qui m'a été dit, en fonction de la disponibilité des artistes, c'était la première date après la célébration du Ramadan, parce que certaines de nos stars sont musulmans, donc il faut respecter cette. Ndetse uyu mugabo yasa navuga ngo abanyarwanda bo ngo baragiye ngo bishyiramo ko kuba kira gitaramo twaragiteguye tukagishyira ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 ngari kugira ngo duhangane nabo cyangwa se dupfobye jenoside yakorewe abatutsi 94. Atariko ntago ariyo mpamvu iyo tariki bayitoranije bari abahanzi. Ati ngiye nivuganiye n'abahanzi bateguye icyo gitaramo, bambwira ko impamvu bahisemo itariki 7 z'ukwezi kwa 4 ngo nuko ari wo munsi wa mbere uzaba ubonetse. Mbega niwo munsi wa mbere uzaba ubonetse havuyemo igisibo cya Ramazan. Urabizi abasilamu bari mu cyunamo cya gifungo, bari mu gifungo nyine, bari muri Ramazan. Ati rero itariki 7 z'ukwezi kwa 4 niwo munsi wa mbere uzaba bo batoranije, kuko ari wo munsi wa mbere uzaba ugaragaye icyunamo bari nagari icyunamo Ramazan, igifungo kikivamo cy'abasilamu. Ati kandi urabizi bano abahanzi benshi dufite n'abasilamu, rero ntago bari kuririmba wenda ngo icyo gitaramo bagishyire mbere y'itariki 7 kandi ari abasilamu.
ati niyo mpamvu bategereje umunsi igisibo kizaba cyarangiye basanga ni itariki 7 bahita bahitamo uwo munsi, atari ko ntabwo bahisemo iyo tariki mu rwego rwo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Gusa nanone uyu mugabo uvuga ibi ngibi kuri no kwijijisha, urebye n'amagambo abari kuvuga ku mbuga nkoranyambaga iba biri kuvugwa by'umwihariko nabo bahanzi babiteguye, byonyine no kugera kuri Maître Gims cyangwa se James uyu nguyu wateguye nyiri iki gitaramo n'umuhanzi w'icyamamare, nawe ubwe wagiye ugaragara avuga amagambo mabi yo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, avuga nyine wumva nyine ari n'undi ko asanzwe ameze mbega uwo muhanzi nawe ubwe ku giti cye. Ati rero ibyo ngibyo u Rwanda ruri kuzenguruka ahantu hose rusaba ngo iyi konseri ihagarare, nta kintu kimwe kizayibuza kuba iyi konseri igomba kuba. Ati uko sinumva ko abayobozi b'Ubufaransa bashobora guhagarika konseri nk'iyi ngiyi ngo kubera utuntu nk'utwo ngutwo. Parce que la mairie s'adressait à la préfecture. Je connais pas très bien exactement comment. Ndetse yese aravuga ati n'itangazo mwabonye ryamagana iyo konseri ryasohowe na meya w'umujyi wa Paris, ati iryo tangazo ntago nkeka ko meya yaryanditse mu izina ry'igihugu cy'Ubufaransa ryose. Ati kuko meya urumva abashinzwe iyo prefecture cyangwa se aho ngaho, ntago nkeka ko meya yahagarika iyo konseri kuko kira ni ikintu kinini cyane, nubwo ntabizi neza ariko ntago iyo konseri yahagarikwa na ririya tangazo ryashyizwe hanze ngo na meya w'umujyi w'Ubufaransa. Muri make nubyumva neza iyi konseri urumva ko leta ya Kongo ibikurikirana amakuru ku yandi ndetse ikeneye ko iyi konseri igomba kuba uko byamera kose. Mais pour nous, nous considérons que d'abord, ce n'est pas forcément une question de date, parce que la date, pour en tout cas les organisateurs, n'était qu'une coïncidence que les autres ont voulu politiser, mais ici la chose la plus importante. Ndetse yakomeje anasobanura avuga ati ikibazo ngiye ntabwo mbona ko ari iyo tariki rwose ihuriranye, ati kuko ni ibintu byapfuye guhurirana n'aboruganije iki gitaramo, birahurirana kuba baruganije igitaramo cyabo ku itariki 7 bikahita bihurirana batari babipanze batari banabyitayeho. Ndetse yakomeje ashyigikira ati ni n'ibintu byiza cyane ahubwo abo bahanzi bacu bari gukora, dukwiye no gushyigikira kubona abahanzi bacu bakomeye bazaba bahuriye muri icyo gitaramo cyangwa se baranatekereje kwihuriza hamwe mu rwego rwo kugira ngo baharanire bagaragaze n'impamvu twese nk'abanyekongo itwunga idushyira hamwe y'icyo gitaramo. Ndetse akomeza anavuga ati kizaba ari n'igihe cyiza kuko abanyekongo bazabongeye kubasha guhura. Urumva igitaramo nka kiriya gikomeye cy'abahanzi nk'aba ngaba, yaba ari abaturutse muri Kongo, yaba ari abo ba Fally Ipupa numvishe ngo bazaririmba, yaba ari bano ba Maître Gims n'abandi benshi bari muri iyi konseri irimo ibyamamare byinshi cyane kandi by'abanyekongo n'abandi baririmba ururimi rw'igifaransa. Ni konseri ibaye gutya nka kuriya yabereye i Burayi, usanga buri cyitwa umukongomani wese cyangwa se buri muntu wese witwa ko ari umukongomani n'inshuti zabo n'ubundi aza muri iyo konseri uko byamera kose, kuko ni konseri bitamenyereye kuba gutyo. Niyo mpamvu uyu muyobozi wa Kongo avuga ngo kizaba ari ikintu cyiza ko abakongomani bose yaba ari abariyo muri ibyo bihugu by'u Burayi bazaba bongeye guhurira ahantu hamwe, kubw'impamvu n'ubundi abahanzi bateguye igaragaza akababaro turi gucamo n'ibibazo turi gucamo ndetse n'ibyongera ngo kuduhuriza hamwe n'ibidushyira hamwe. Ati kuko ntago n'iki gitaramo kitaba kuri iyo tariki cyaba no ku yindi tariki cyangwa se kikaba uwo munsi, kuko nta kintu kimwe kigomba kubuza abakongomani kwihuriza hamwe kugira ngo bagaragaze uko biyumva, bagaragaza akababaro bafite, bagaragaza ibitekerezo byabo. Urumva ko iyo konseri ari imeze nk'igomba kubahuriza hamwe. Ati nta kintu kimwe rero kigomba kubuza abakongomani guhura. Hano yahise ajya ku kibazo cya kabiri, cya mbere mbega nuko yagisubije. Yahise ajya kuri cya kibazo cya mbere bari bamubajije bamubaza ngo kubyerekeranye na Congressman Ronny Jackson wasubiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'uko yaramaze gukora urugendo muri Kongo, agasubirayo avuga yuko bya bindi byose byababashe ko kurungugira ngo twaribonye mu kiganiro cyejo. Gisubije avuga ngo ati ngira ngo mwarabibonye na ambasade ya Amerika bigarukaho, ati kuba Ronny Jackson yaravuze ari amagambo cyangwa se Congressman yaravuze ari amagambo ku gihugu cya Kongo nk'umuntu wari uvuye kugisura, ibyo ngibyo ntabwo bihita bikigira nk'aho ari itegeko rya Amerika cyangwa se Amerika yose ariko ibibona. Ati hariya twebwe tubibona nk'aho ari ibitekerezo bwe bwite bimwiviriye mu mutwe yari ari kugaragaza yavugaga, tavuze ngo niko kuri. Ndetse uyu mugabo yakomeje cyangwa se uyu minisitiri yakomeje asobanura ko n'ubundi biriya byavuzwe bitahita bica iteka, ndetse akomeza kuvuga ati ni kenshi twagiye tuganira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twagiye tuganira n'ibiro bya Perezida wa Amerika, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika, ati twaganiriye n'inzego zitandukanye muri Amerika, atari ko n'ubundi bose mu biganiro twagiranye nta na rimwe bigeze batubwira ko bafite ikibazo ku byerekeranye n'imipaka yacu ya Leta ya Kongo cyangwa se ngo batwereke ko tadushyigikiye. Ndetse akomeza avuga ati n'ikimenyimenyi ngira ngo mwarabibonye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano James Kabarebe minisitiri mu Rwanda.
yakomeje avuga ati urumva nimba barafatiye ibihano James Kabarebe ati ni umwe mu bantu bagize uruhare muri izi ntambara zimaze igihe zibera hano muri Kongo, ati ni ikimenyetso, yakomezaga avuga ngo ni ikimenyetso cyiza yuko rwose Amerika ibasha kutwumva, ati ndetse n'ikindi ntabwo byahise bikuraho umubano dufitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ati kuko twebwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwose dukomeje kugirana ibindi biganiro byinshi kandi turacyavugana. Ati twumvishe muri iyo nama n'ubundi haravuzwemo ibyerekeranye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bera mu burasirazuba bwa Kongo, ngira ngo nibwo twumvaga nyine n'ubundi uno muyobozi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo yari ari mu nama n'ubundi kwiga ku byerekeranye n'aya mabuye y'agaciro yo muri Kongo n'iki, ubwo yavugaga ngo ayo mabuye y'agaciro ari muri Kongo mu gice cy'uburasirazuba bwa Kongo ni ahantu Tshisekedi adafite ijambo, adashobora no kugira ikintu yahakora, hayobowe cyangwa se hameze nk'ahigenga, avuga ko abahayoboye aribo M23 iyo abasirikare ba Kongo babonye ngo birukanga cyangwa bakabasaba ko babiyungaho bagashyira imbunda hasi. Uyu muyobozi rero nabyo bisobanuye avuga ngo ati nabyo twari twabiganirije Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko n'ubundi ubwo bucukuzi butemewe bukorwa muri ubwo buryo budakwiye kubatera ubwoba, ati ahubwo bakagombye kuza tugafatanya aho hantu kugira ngo twongere tuhashyire ku murongo, noneho duce ubwo bucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye buba Leta ya Kongo itabwemeye cyangwa se buba mu buriganya, ati bakaza bagafatanya natwe ubwo bucuruzi tukabushyira ku murongo bukatugirira akamaro, bukagirira akamaro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse akomeza anavuga ati ibyo kandi binagaragaza ko bivuguruza n'ibyavuzwe n'uriya muyobozi, kuko natwe ubwacu nitwigeze twereka Amerika ko ibintu mu gihugu cyacu biri ku murongo cyangwa se umutekano ari wose, niyo mpamvu twanasabaga ubufasha Amerika kugira ngo izi dufashe ibintu tubishyire ku murongo. Ndetse wabonaga ko ari ikintu gisa nk'icyashegeshe Leta ya Kongo ukurikije uno mugabo ukuntu yabisobanuraga bitewe n'ijambo ryavuzwe ku munsi wari w'ejo nabagejejeho rivugiwe muri Amerika. Wumvaga akomeza asobanura avuga ngo ati bamwe mu bari bari hariya harimo umwe ufite amakuru cyangwa se wanabigarutseho ko Leta ya Kongo yashyize imbaraga mu byerekeranye no guhagurukira ngo barwanye iyo ruswa, bari badushinjije ngo ruswa ngiri guca ibintu inaha, ati barabizi ko twashyize imbaraga kugira ngo iyo ruswa tuyirwanye. Urumva nabo ntabwo bahakana ko idahari iri ku rwego rwo hejuru, ati ariko twashyizemo imbaraga mu rwego rwo kugira ngo tuyirwanye. Ati rero ntabwo ngira ngo abanyekongo cyangwa abandi bose ngo mwumve ijambo rimwe ryavuzwe na Congressman kuriya, ubona ko nyine ryavuzwe ejo ngo muhite mwumva ko igikuba cyacitse Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kudukuraho amaboko cyangwa se zahise zidutera umugongo. Ndetse nanone uyu mugabo yaje kurenzaho ijambo rikomeye cyane, aravuga ati kuko uwo Congressman n'ubundi yari yabanje guca mu Rwanda, uriya mugabo twabonye wa muyobozi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine watangaje ririya jambo, ubona ko ashyigikiye cyane cyane bijya bivugwa n'u Rwanda, agaragaza n'amafuti n'amabara n'ibintu byose bibera muri Kongo, agaragaza ukuri kuri muri Kongo. Uyu yakomeje avuga uyu minisitiri kugira ngo wumve ko biriya bintu byavuzwe byamubabaje cyangwa se byabangamiye Leta ya Kongo byavugiwe muri Amerika. Yarengejeho n'amagambo avuga ati atushobora gusanga uyu muyobozi uyu Congressman Jackson kubera yagiye no mu Rwanda, u Rwanda rwaramuhaye ruswa, rwamara kumuha ruswa akaba yagenda akabyumvisha iriya nteko yose, iriya kongere yose akabibumvisha, wenda bakaba kuko batanakorana natwe dire gukorana natwe bakaba bayivamo Abanyamerika. Atariko ibyo ntabwo bivuze ko tutabona n'ibindi bihugu dukorana cyangwa se abandi batera nkunga ni Amerika, wenda ku mugani bari abayobozi u Rwanda rwamuhaye ruswa nawe akabyumvisha abandi, ntabwo byatuma tubura abandi dukorana. Ngira ngo uri kumva uburemere bwa ririya jambo ryavuzwe na Ron Jackson muri kongere, ni ibintu muri iriya nama, ni ijambo risa nkaho ryababaje Kongo kugeza nubwo batangiye kuvuga ngo uriya muntu u Rwanda rwari rwamuhaye ruswa, uriya munyamerika wagiye kuvuga ririya jambo agaragaza ibibera hariya byose muri Kongo. Ndetse wumva anarenzaho ngo ni Amerika ubwo tutakorana twashaka n'abandi dukorana. Urumva ko habayemo akantu ko kubona ko ikibuga gisa nk'icyicuritse, kuba batangiye kuvuga ati Amerika niyo tutakorana twanakorana n'abandi twashaka abandi batera nkunga. Ngira ngo uri kumva ko bitandukanye na bya bindi mu minsi ishize bari kuvuga ati imikoranire iri kwihuta cyane bigiye kurangira ibyo turi gupanga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niyo magambo yaramaze iminsi avugwa na Tshisekedi mu bitangazamakuru byo hanze nagiye nyibumvisha. None umuvugizi wa Leta ya Kongo atangiye kunyuzamo akavuga ngo abayobozi ba Amerika bashobora kuba bahawe ruswa n'u Rwanda, ariko niyo tutakorana Amerika twashaka n'abandi dukorana, ariko nta nirirarenga Amerika ntago iradukuraho amaboko. Ubwo aho ngaho uhita wumva uburemere bw'ijambo ryavuzwe n'uriya mugabo ukuntu byatangiye gusa nk'irijegajeza igihugu. Kuko uriya mugabo numwumva neza uyu Ron Jackson nkuko namubumvishe ku munsi w'ejo ijambo kurindi, ni umuntu wagaragaje ko neza wabonaga ko ari guca intege Abanyamerika babwira ati hara ntago ari abantu twahita tugira abafatanyabikorwa nonaha pe.
ni ibibazo bikomeye. Ubwo nimba utamvisha iryo jambo urasubira inyuma uryumve. Ndetse uyu mugabo yakomeje avuga ati ibyo byose mwe muri kuvuga n'ubundi ntabwo byahindura ukuri cyangwa se byahindura imvugo yacu nka leta ya Kongo yuko igihugu cy'u Rwanda cyaduteye cyahungabanyije ubusugire bw'igihugu cyacu, ndetse na nubwo bizakuraho ko tugomba gusaba u Rwanda ko ruhagarika iyo ntambara rwadutangijeho rugakura n'abasirikare barwo mu gihugu cyacu cya Kongo, kandi ko ubutaka bwacu n'ubusugire bwacu bitafungirwa bigomba kuzahora ari ibyacu. Ndetse uyu mugabo yahise akomereza avuga ko anatangariza abanyekongo ababwira ati ntimugire ikibazo, ati kuko tukimara kubona ibyavuzwe n'uriya mu Depite Ronnie Jackson twahise twandikira leta zunze ubumwe za Amerika mbega bagaragaza ko ibyavuzwe atari byo, dusobanura aho duhagaze, ngo ni mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi leta zunze ubumwe za Amerika itabatera umugongo cyangwa ireke gukorana nabo. Bahise bayandikira urwandiko rwo kugira ngo bakomeze imikoranire nabo bisobanura ku byavuzwe n'uriya wabwiraga kongere yose. Ikindi yanagarutseho ahanini ni ukuvuga ko ibyavuzwe n'uriya mugabo muri kano kanya bakwiye kuba babifata nkaho ari igitekerezo cye gusa. Anavuga ati mu minsi itagera no muri 3 yamaze muri Kongo ntago wambwira ko yayisaba inzobere yo kumenya imuzi n'ibibazo byose byabaye muri Kongo ku buryo yagenda akabisobanurira abanyamerika nk'umuntu kuko uzi Kongo 100% cyangwa ibibazo byayo mu minsi ngahe yamaze muri Kongo. Ibyo ngibyo nibyo wumva ko Kongo yasubije kuri iki kibazo cy'abanyamerika bari bamaze gutangaza biriya. Mbega ubona ko ni ikintu cyashegeshe abanyekongo ku rwego rwo hejuru, kumva ko Amerika bari biteguye ko ishobora kuba igiye kuhita imanuka, birabavugaga ngo igashinga ibirindiro bagakorana mu biki. Wabonaga ko ari ikintu cyasaye nk'ikibajegajeza cyane. Ibuka gukora subscribe hasi, ndaje dukomeze.